mu by'ukuri biba gakeya kubona umuntu w'umuhanzi, umuntu ukora ibindi bintu ibyo ari byo byose bituma agaragaza impano ye, akabikora ameze neza ari soba, nta kindi kintu, nta zindi mbaraga, nta n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose kiri kumufasha kugira vibes cyangwa se kiri kumufasha gukora ibyo bintu neza. Gusa mu Rwanda dufite abasitari 13 mu bintu bitandukanye ushobora kuba utaruzi ko burya bwose batajya banywa inzoga. Ibyo bakora byose, performance zabo zose uzabona, ibyo bakora byose bakagushimisha, babikora nta wanyweye inzoga. Ibyo bakora byose ni imbaraga z'umubiri wabo, n'amazi cyangwa se ibindi binyobwa bifatira, bikabafasha kugira ngo bagere ku musaruro, bikabafasha kugira ngo bakore ibyo bintu bakora kandi bakabikora neza cyane. Munyemerere uyu munsi tuze kurebera hamwe abo basitari 13 mu bintu bitandukanye, ariko ushobora kuba utaruzi ko batajya banywa inzoga. Ni hano mu Rwanda, ni hano muri showbiz nyarwanda. Gusa wewe tugiye kubana, ndagusaba ubanze ukande subscribe cyangwa se abone mu ibara ry'umutuku, uduhereze commentaire yawe ku byo twazagarukaho ubutaha cyangwa se twakongeramo kugira ngo ibintu birusheho kuba byiza cyane. Urakaza neza, naho ubundi ngewe nitwa Gladiator. So dutangira n'uru rutonde, ku mwanya wa mbere turahasanga Diplomate Nulfasas, ni umuhanzi w'umuraperi wabitangiye mu myaka y'ibihumbi 2009. nibwo Diplomate abantu benshi batangiye kumwumva mu ndirimbo zitandukanye zirimo Umucakara w'ibihe, zirimo Ikaramu, indirimbo nyinshi cyane yagiye akora guhera mu mwaka wa 2009 kugeza n'uyu munsi ubwo aheruka gukora indirimbo ari kumwe na Region. Mu by'ukuri ubona ko ni indirimbo zagiye zikundwa kandi zikaba nziza cyane. Ni umwe mu bahazi, impano ye, inyandiko ze ni ibintu ntashidikanywa. Gusa icyo utaruzi kuri Diplomate nuko burya ibyo uzamubona akora byose, indirimbo uzabona akora zose, ntabwo ari umuntu ujya anywa inzoga, ntabwo anywa inzoga, ndetse kenshi cyangwa se aho muzahurira hose uzabona yinywera fanta ya Sprite cyangwa se yinywera amazi. Nibyo binyobwa bibiri akunda cyane. Diplomate akaba ari umuhanzi cyangwa se ari umustar wa mbere urangaje abandi kuri uru rutonde rw'abasitari bo mu Rwanda cyangwa se rw'abasitari b'ibyamamare mu Rwanda mu bintu bitandukanye ushobora kuba utaruzi ko batajya banywa inzoga. Diplomate akaba ari dusanga ku mwanya wa mbere. Tuvuye ku mwanya wa mbere turajya ku mwanya wa kabiri, turahasanga umunyarwenya ndetse akaba umukinnyi ndetse n'umwanditsi w'amafilime, akaba n'umuhanzi w'indirimbo yitwa Mugisha Emmanuel, kazwi cyane nka Clapton Kibonge. Nawe ni umwe mu basitari batangiye kumenyekana mu myaka y'2015 binyuze mu rwenya rwa Ramjan ndetse rwitwa The Ramjan Show. Ni komedi yanyuraga kuri Remigo TV. Mu by'ukuri kuva icyo gihe kugeza uyu munsi yagiye akora ibintu bitandukanye, birimo gukina mu mafilime atandukanye za Seburikoko, akina mu yitwa Umuturanyi yanditse ndetse akanayiyobora, ndetse n'uyu munsi akaba ari muri yindi filime yitwa Icyaremwe Gishya. Mu by'ukuri ni umwe mu bakinnyi, ni umwe mu bantu b'aba celebrities bamaze kugira izina riremereye cyane. Afite abamukurikira kuri Instagram barenga 500,000. Mu by'ukuri ubona ko ni umwe mu bantu bazwi cyane hano mu Rwanda. Clapton Kibonke rero nawe akaba ari kuri uru rutonde rwa bamwe mu bantu b'ibyamamare mu bintu bitandukanye hano mu Rwanda, gusa ushobora kuba utaruzi ko batajya banywa inzoga. Clapton Kibonke abamuzi, uzi neza imiterere ye, uburyo aganira, ni umuntu first of all uri serious, ari serious cyane, ariko kandi akaba ari na wa muntu ushobora gusetsa cyangwa se agatera blague. Ni umuntu nyine urimo ibyo bice byombi, ari serious ariko akaba none akagira ikindi gice cye gishobora gutera blague. Uyu musore rero cyangwa se uyu mupapa w'abana batatu, icyo utari umuzi nuko burya za ndirimbo ze wakunze, filime ze zitandukanye by'umubonamo, urwenya rwe rutandukanye rujya rugusetsa, ibyo byose abikora atanywa inzoga. Ntabwo Clapton Kibonge ari umwe mu bantu banywa inzoga, ni umwe mu byamamare byo mu Rwanda. Ibyo bakora byose baba bari soba, bameze neza cyane, ntabwo ajya anywa inzoga. Clapton Kibonge akaba ari mu star dusanga ku mwanya wa kabiri kuri uru rutonde rwa bamwe mu bastar bo mu Rwanda ushobora kuba utaruzi ko batajya banywa inzoga. Reka twikomeze ku mwanya wa gatatu. Ku mwanya wa gatatu turahasanga umuhanzi w'icyamamare mu njyana ya gospel hano mu Rwanda. Uwo rero nta wundi, iyo uvuze ijambo nk'iryo ngiryo abantu benshi bahita bumva Mbonyi cyambu Israel cyangwa se Israel Mbonyi. Ni umwe mu bahanzi izina rye ryazwi pe, yarazwi cyane, bitari Kigali gusa, bitari mu ntara zitandukanye zigize iki gihugu cyacu, ndetse bitari no mu Rwanda gusa ahubwo no mu mahanga. Ni izina rimaze kumenyekana cyane. Israel Mbonyi guhera mu mwaka 2014 yinjira mu muziki neza kugeza uyu munsi mu 2024. Impano ye ntawe yigeze ayishidikanyaho, inyandiko ye ntawe yigeze ayishidikanyaho, ubushobozi bwe muri makeya bwarivugiye kurenza ikindi cyari cyo cyose. Uyu muhanzi rero ibyo kubona akora byose, indirimbo ze zitandukanye na stage zitandukanye ubona akora kandi akazikora neza cyane, nta kindi kintu aba yifashishije, nta zindi mbaraga aba yifashishije. Wenda tuvuge ngo hari ibinyobwa anywa bikamufasha, hari inshinge yitera zikamufasha. Mu by'ukuri Israel Mbonyi ntabwo ajya anywa inzoga, ntabwo anywa igisindisha icyo ari cyo cyose. Ibyo akora byose aba ameze neza cyane, ibyo akora byose ubwenge bwe buba buri ku murongo. Ni ukuvuga ngo ni bimwe mu byamamare byo mu Rwanda, ibyo uzabona bakora byose nta na kimwe
nta kintu na kimwe icyo ari cyo cyose cyamufashije kugira ngo abikore neza, ahubwo ameze neza cyane biturutse ku bindi binyobwa bidasembuye afata. Uyu musore rero akaba aza ku rutonde rwa bamwe mu bantu b'ibyamamare mu Rwanda, ariko muri iyi showbiz yacu birumvikana batajya banywa inzoga cyangwa se batajya bafata ibintu bisembuye. Israel akaba ari uza ku mwanya wa gatatu. Reka twikomereze n'umwanya wa kane. Ku mwanya wa kane turahasanga umunyamakuru ndetse akaba n'umuhanzi yitwa Nyarwaya Innocent, ariko azwi cyane nka Yago Pondati. Muri iyi minsi yinjiye mu bintu bijyanye n'ubuhanzi, ariko bw'indirimbo, mu ndirimbo zitandukanye za Rata, za Vizave, indirimbo nka Amashagaga, indirimbo nka Suwejo n'izindi nyinshi cyane amajije gusohora. Uyu muhanzi rero icyo utaruzi burya Yago abamuzi aba hafi be barabizi neza ko n'umwe mu bantu batajya banywa inzoga, ntabwo ari umuntu uva ajya afata ibisindisha ibyo ari byo byose. Mu by'ukuri ushobora kumubona muri rubanda, ushobora kumubona cyangwa se ukamwumvaho ibintu bitandukanye, ukavuga uti wenda ntashobotse cyangwa se burya ibi bintu abikora biturutse ku tuntu runaka aba yanyweye cyangwa se yifashishije, ariko burya Yago ntabwo ajya mu nzoga. Ibyo akora byose, indirimbo ze zose, ibiganiro bye byose, igicyo uzabonamo Yago cyose yagikoze cyangwa se arimo arakora ibintu neza, ujye umenya ko nta kindi kintu icyo ari cyo cyose, nta zindi mbaraga yifashisha. Burya nanagusura cyangwa se mufitanye gahunda, ntuzamwakirize ibinyobwa bisembuye, ahubwo uzamushakire nk'amazi cyangwa se umushakire fanta ya Coca. Nibyo binyobwa bimugwa ku nzoka, nibyo binyobwa akunda cyane. Yago akaba ari umusitari dusanga ku mwanya wa kane. Reka twizamukire n'umwanya wa gatanu. So ku mwanya wa gatanu rero turahasanga umukinnyikazi wa sinema hano mu Rwanda. Yabitangiye mu myaka y'ibihumbi 2016, abikora bikunze, mu by'ukuri kumenyekana bikabingora abahizi, ariko biza kumukundira neza ubwo yajyaga muri filime yitwa Seburikoko yitwa Nowela niyo mubyeyi. Ariko abarebye Papa Sava bamuzi nka Fofo, abarebye Seburikoko bamuzi nka Liliane n'andi mazina menshi agiye atandukanye. Ni umunyarwandakazi ukina filime, mu by'ukuri muri filime zitandukanye yagiye agaragaramo, nazigarutseho za Seburikoko, za Papa Sava, ndetse n'indi filime yitwa Virunga High School yahereye mu myaka y'ibihumbi 2016. Ni umunyarwandakazi ukiri mutoya kuko afite imyaka 27 y'amavuko, yabonye izuba mwaka w'1997. Nowela niyo mubyeyi rero ni umwe mu basitari burya ushobora kubona mu bintu bitandukanye hano mu Rwanda, ariko ukaba utaruzi ko atajya mu nzoga. Nowela niyo mubyeyi nta kinyobwa icyo ari cyo cyose gisembuye ajya afata, ndetse niyo wamusohokanye cyangwa se aho mwahurira hose, icyo wakenera kumuhereza cyangwa se kumuzimanira ni ikinyobwa icyo ari cyo cyose kidasembuye. Ikidasembuye nicyo kinyobwa anywa kikamumera neza cyangwa se akagubwa neza cyane. Nowela niyo mubyeyi uyu munsi wanarushinze rwose, akaba ari n'umubyeyi, ntabwo ajya anywa ibisembuye. Ni umuntu utanywa ibisembuye, cyangwa se ni umwe mu basitari ba hano mu Rwanda bashobora cyangwa se ushobora kuba utaruzi ko atajya anywa ibinyobwa bidasembuye. Yinywera fanta, yinywera amata, yinywera ji, ndetse n'ibindi binyobwa ibyo ari byo byose bidasembuye nibyo binyobwa anywa akumva agubwe neza cyane. Reka tuve kuri Nowela niyo mubyeyi twigire ku mwanya wa gatandatu. Turahasanga umuhanzi nawe umajije kubaka izina mu muziki nyarwanda ku myaka itari myinshi, yitwa Ngabo. Nawe ni umuhanzi mu by'ukuri ubona ko arimo neza cyane, indirimbo ze zinyura benshi, inyandiko ze zikanyura benshi. Mu by'ukuri ni umwe mu bahanzi bavuga ko ahagaze neza, ntabwo wabubeshye. Ngabo rero uyu musore icyo abenshi ashobora kuba batari bamuziho biturutse ku cyo waba uzi kuri Ngabo, ariko iki ngiki ushobora kuba utari ukizi, ni umwe mu basitari batajya banywa inzoga. Ntabwo anywa inzoga Ngabo, ni ukuvuga ngo za stage zose wamubonye akora, indirimbo zose wamubonye performinga, abikora byose ari soba cyangwa se atanyweye inzoga. Ntabwo ajya anywa inzoga, ndetse niyo yagusuye nuko ushaka kumuzimanira ntuzigure, ni ukumuzimanira ji, ni ukumuzimanira fanta ya Coca cyangwa se ya orange. Mu by'ukuri ni ukumuhereza ibinyobwa ibyo ari byo byose bidasembuye. Nibyo Ngabo anywa akumva agubwe neza, nibyo binyobwa Ngabo anywa akumva ibintu byose ni amahoro. Ngabo akaba ari umusitari wa gatandatu dusanga kuri uru rutonde rwa bamwe mu basitari bo mu Rwanda ushobora kuba utaruzi ko batajya banywa inzoga. Reka twikomereze ku mwanya wa karindwi. Turahasanga nanone uwo bari kumwe mu itsinda rya cyangwa se muri label ya Kenya Music yitwa Butera Jeanne d'Arc, Butera Knowless. Ntabwo mu by'ukuri wavuga ibigwi bya Butera Knowless byasaba kwandika igitabo kirekire cyangwa page menshi. Ntabwo wagaruka ku bigwi bya Butera Knowless mu mvugo, byasaba ko iki kiganiro cyose tukimurira ku bigwi bya Knowless. Mu by'ukuri izina rye ni rigari cyane, ibyo yakoze mu muziki nyarwanda birivugira cyane. Kuva yabonye izuba mwaka w'1990 hari ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 nibwo Butera Knowless yabonye izuba, bivuze ngo uyu mwaka azuzuza imyaka 34. Niyo muhanzikazi nyarwanda wenyine wabashije gutwara
igihembo cyangwa se irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar hari mu 2015 niwe muhanzikazi nyarwanda wavuga ngo ari most decorated cyangwa se afite ibihembo byinshi ntabwo wawubeshye. za Salax Award yararunze, za Kiss Summer Awards yararunze, ibihembo bya The Choice ni byinshi cyane mu by'ukuri. Ibigwi byo birivugira, amakora yarakoze haba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Urugendo rw'imyaka hafi 15 amaze mu muziki ntabwo ari rutoya. Butera Knowless rero akaba ari umwe mu byamamare burya ushaka kuba utaruzi ko batajya banywa inzoga. Butera Knowless no mu mabyiruka ye yakuriye muri korali z'Abadventiste ndetse naho yigaga hose, aba kuri College Betera Parude ndetse na Passe, hose yabaga mu makorali. Nyuma yaho ahisemo kariyeri solo, n'ubundi ntiyigeze atandukira cyangwa se ngo ave mu murongo yakuriyemo. N'ubundi ni wa muntu aho uzamubona hose mwahuriye uzabona kamwe ibinyobwa bidasembuye, ndetse nanagusura nunamuzemanira uzamuzanire ku binyobwa bidasembuye, nibyo anywa bikamugwa neza. Butera Knowless akaba ari mu star dusanga ku mwanya wa 7 mu star ushobora kuba utaruzi ko batajya bafata ibinyobwa bisembuye hano mu Rwanda. Ntabwo Butera Knowless ajya mu inzoga, ni mu star dusanga ku mwanya wa 7. Reka twikomereze ku mwanya wa 8 turahasanga Ntirenganya Gentil Gedeon, umwe mu bantu beza, mu banyamakuru beza b'ibyegeranyo u Rwanda rwagize muri imyaka 15 ishize. Uyu Gentil Gedeon Ntirenganya yize ibijyanye n'itangazamakuru ndetse nabifitiye impamyabumenyi y'ikiciro cya 2 cya kaminuza A0 mu bijyanye n'itangazamakuru, yayikuye muri kaminuza nkuru y'u Rwanda ndetse yanakoreye Radio Salusi kuva mu myaka y'ibihumbi 2011 kugera mu myaka y'ibihumbi 2014. Gentil Ntirenganya Gedeon yamenyekanye nk'umunyamakuru wa showbiz, ariko nyuma yaho ajya mu byegeranyo nk'inyanja twogamo kuri KT Radio, abantu benshi naho bamumenye. Nyuma yaho ajya no muri politiki ndetse n'uyu munsi aba ari naho ahabye cyane, ndetse uyu munsi akaba ari umunyamakuru kuri televiziyo ya Ishusho. Gentil Gedeon rero burya ukunda mu byegeranyo bitandukanye, mu bintu bitandukanye akora, icyo utari umuziho burya nuko ari umwe mu star batajya bafata ibinyobwa bisembuye. Gentil Gedeon ibintu byose akora, yanagusuye cyangwa se mwasohokanye, ibinyobwa yikundira ibinyobwa bidasembuye kuko ntabwo ajya mu ibisembuye. Gentil nagusura uzamuhereze ji, uzamuhereze amata, uzamuhereze icyayi, umuhereze igikoma, ariko ntuzamuhereze ibinyobwa bisembuye kuko ntabwo ajya bifata. Akaba ari mu star dusanga ku mwanya wa 8 mu bastar ushobora kuba utaruzi ko hano mu Rwanda batajya bafata ku gasembo cyangwa se batajya bafata ku nzoga. Twikomereza kuri uyu rutonde ku mwanya wa 9 turahasanga Nzeyimana Rockman, arazwi cyane ni umunyamakuru wa showbiz hano mu Rwanda. Guhera mu myaka navuga ngo nka 13 ishize, Nzeyimana ubwo mvuga 13 kuko ari wenda abantu batangiye kumwumva bakanamumenya, ariko haso iba yaratangiye kera cyane. Nzeyimana rero yakoreye ibitangazamakuru bitandukanye birimo Remigo TV, akorera Royal TV, akorera n'uyu munsi RBA, ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru. Mu by'ukuri yanyuze muri byinshi, mu bantu bazwi cyane muri showbiz yo mu Rwanda. Gusa ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'abamukurikirana ahantu hatandukanye ntajya ahisha imyemerere ye, by'umwihariko akaba ari no mu muzima cyangwa se ari umuyisilamu. Ibyo ngibyo rero bigatuma ari umwe mu bantu duhereye no ku idini, akaba ari umwe mu bantu rwose ubona ko yikundira n'ikawa. No mu kiganiro cye Vasas akora kuri RBA ubona ko rwose nta kindi kinyobwa nyine aba promoting ikawa cyane. No mu buzima busanzwe ntabwo ari umuntu unywa ibinyobwa bisembuye. Nzeyimana yinywera ibinyobwa bidasembuye, nagusura uzamwakirize ikawa, umwakirize ji, umwakirize inshyushyu n'ibindi binyobwa bidasembuye. Gusa icyo utaruzi cyangwa se ushobora kuba utaruzi kuri uyu mugabo Nzeyimana nuko ari umwe mu byamamare bya hano mu Rwanda batajya banywa inzoga. Ntabwo Nzeyimana ajya afata ibinyobwa bisembuye, ahubwo we ibinyobwa anywa bikamugera ku nzoka, anywa bikamugwa neza, ni ibinyobwa bidasembuye. Twabigarutseho, nagusura muzasangire ikawa, arayikunda cyane, muzasangire icyayi cya TV, muzasangire fanta n'ibindi bitandukanye. Ariko Nzeyimana niwe mu star dusanga ku mwanya wa 9 mu byamamare bya hano mu Rwanda ushobora kuba utaruzi ko batajya banywa ibinyobwa bisembuye. Nzeyimana akaba ari dusanga ku mwanya wa 9. Ku mwanya wa 10 reka twizamukire mu mwanya wa 10 turahasanga umusizi Junior Rumaga, niwe dusanga kuri uyu mwanya wa 10. Ni umwe mu byamamare bya hano mu Rwanda batajya banywa inzoga cyangwa se batajya banywa ibinyobwa bisembuye. Junior Rumaga ibisigo uzumva byose avuga, ibyivugo byose uzumva avuga, ndetse n'ibindi bitandukanye uzamwumvaho yakoze, ibyo byose abikora ari soba, abikora nta kinyobwa gisembuye icyo ari cyo cyose kiri mu maraso ye, nta kinyobwa gisembuye icyo ari cyo cyose yanyweye. Ni umwe mu basitari ba hano mu Rwanda batajya banywa ibinyobwa bisembuye.
wowe rero wakunze Junior Rumaga mu bintu bitandukanye, haba mu ndirimbo zitandukanye yafatanyamo n'abandi bahanzi nyarwanda batandukanye, icyo wamenya nuko rwose ari umwe mu byamamare hano mu Rwanda batajya bafata ku binyobwa bisembuye. Junior Rumaga nagusura muzasangire ikawa, musangire amazi cyangwa se musangire fanta, ariko ntabwo ajyamo ibinyobwa bisembuye. Akaba ari star dusanga kuri uyu mwanya wa 10 mu bastar bo mu Rwanda ushobora kuba utaruzi ko batajya banywa ibinyobwa bisembuye. Reka twikomereze ku mwanya wa 11. Ku mwanya wa 11 turasanga nyampinga w'u Rwanda mu mwaka 2012 yitwa Mutesi Aurore. Mutesi Aurore ni mu banyarwandakazi wavuga ngo babaye muri showbiz nyarwanda yo mu myaka yatambutse, ariko n'uyu munsi akaba agihari kandi ubona ko izina rye ritigeze rizima cyangwa se ngo ryibagirane. Mutesi Aurore ni mu star ushobora kuba utaruzi ko mu by'ukuri batajya banywa ku binyobwa bisembuye, kuko hashize igihe kinini cyane atanywa ibinyobwa bisembuye, ndetse akaba yarahisemo inzira yo kuba soba cyangwa se inzira yo kutanywa ibinyobwa bisembuye. Akaba mu by'ukuri ari umuntu ufite icyo navuga ngo nk'umubiri cyangwa se amagara azira inzoga. Na Eminem yafashe icyemezo cyo kureka inzoga ndetse n'ibiyobyabwenge n'ibindi byose bitandukanye byangiza umubiri cyangwa se byamwangirizaga roho guhera mu mwaka 2007 ubwo yiteraga imiti ikamwangiza cyangwa se ya miti ya overdosing cyangwa se kunywa ibiyobyabwenge byo ku rwego rwo hejuru. Nyuma yaho uyu mwaka 2007 Eminem ahitamo rwose inzira nshyashya, ndetse ni nabwo yongeye gukora indirimbo ziramenyekana cyane, ahera kuri akora indirimbo nka za Not Afraid rwose avuga ati narahindutse, kandi cyari cyemezo cyane cyo kuva mu cyo navuga nko kuva ibuze mu nkajya ibuntu. Rero na Mutesi Aurore akaba ari umwe mu star bahisemo inzira yo kuba soba, akamaze igihe kinini cyane rwose ari soba, yararetse ikintu kijyanye n'inzoga ndetse n'ibindi byari byose bisindisha. Akaba ari mu star dusanga ku mwanya wa 11 mu byamamare byo mu Rwanda ushobora kuba utaruzi ko batanywa inzoga. Mutesi Aurore nyampinga w'u Rwanda akaba ari kuri uru rutonde ku mwanya wa 11, aho ari umwe mu byamamare byo mu Rwanda batajya bafata ku binyobwa bisembuye. Reka twikomereze ku mwanya wa 12. Turahasanga umunyamakuru mu bijyanye na siporo akorera radio ya BNB Kigali FM yitwa Fuad Uwihanganye. Fuad Uwihanganye ni umunyamakuru impano yabo ntashidikanywaho, ubushobozi bwabo mu bijyanye no gusesengura amakuru y'imikino ni ntashidikanywaho. Ni umwe mu banyamakuru bakunzwe n'abantu benshi cyane, imbuga nkoranyambaga ntuzijya urabibona, ndetse nunareba uburyo abantu bishimira kumwumva kuri radio bikwereka ko ari umwe mu banyamakuru bakunzwe hano mu Rwanda biturutse ku bikorwa byabo. Fuad Uwihanganye nawe akaba ari umwe mu bantu batajya bahisha imyemerere yabo, ni umwemera mu idini ry'Abayisilamu. Fuad Uwihanganye rero akaba ari umwe mu basitari batajya banywa inzoga, ndetse kenshi akaba ari umwe mu basitari bikundira ikawa cyangwa se bikundira ibinyobwa bijyanye n'ikawa. Burya Fuad nagusura uzamwakiriza ikawa, umwakiriza icyayi, umwakirize amata y'inshyushyu cyangwa se ikivuguto, umwakirize fanta, ariko ibijyanye n'ibinyobwa bisembuye ntajya arebaho. Fuad ntabwo ari ibinyobwa bye, ntabwo ari ikinyobwa yiyumvamo. Burya bwose za analize uzumva akora, burya bwose kwa kundi uzumva yogeza umupira akogeza igitego umunota wose, ntabwo ari izindi mbaraga ziba ziri kubimufashamo, si ibindi binyobwa aba yafashe cyangwa se ibindi bintu bimwongerera ingufu aba yafashe ngo bimufashemo kogeza icyo gitego wa masegonda cyangwa se icyo gihe runaka. Oya, Fuad ntabwo anywa inzoga, nta kindi kinyobwa icyo ari cyose gisembuye Fuad Uwihanganye ajya afata. Akari mu star dutanga ku mwanya wa 12 mu ba star ushobora kuba utaruzi ko batajya banywa ibinyobwa bisembuye hano mu Rwanda. Tuve kuri Fuad dusoreze uru rutonde ku mwanya wa 13. Turahasanga nanone undi munyamakuru arazwi cyane mu bijyanye na siporo hano mu Rwanda yitwa Ndayishimiye Rugaju Rigani, akorera RBA. Ni abanyamakuru bazwi ndetse banakunzwe cyane mu bijyanye no kogeza ndetse no gusesengura imipira haba yo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ndayishimiye Rugaju Rigani rero uyu munsi ni abanyamakuru bahagaze neza cyane, banakunzwe bavuga ko akunzwe cyane, ntabwo waba ubeshye. Ndayishimiye rero Rugaju Rigani icyo ushobora kuba utarumuziho mu bintu bitandukanye, ushobora kuba utarumuziho nuko ari umwe mu ba star, ibyo uzamubona byose akora, analiza guhereza uburyo yogeza ibintu bijyanye n'imipira, burya bwose abikora nta kindi kinyobwa icyo ari cyo cyose gisembuye yafashe. Ni umwe mu ba star batajya banywa inzoga, ni umwe mu ba star batajya bafata ibisindisha ibyo aribyo byose. Rugaju Rigani akaba ari mu star dutanga ku mwanya wa 13 muri aba star batandukanye ba hano mu Rwanda ushobora kuba utaruzi ko batajya banywa inzoga. Ese wabitekerezaga ko Rugaju Rigani burya bwose uko umukunda, analize ze zose ukunda, ntabwo ajya afata ibinyobwa bisembuye? Rugaju nagusura uzamwakiriza inshyushyu, aranayikunda cyane, umwakirize fanta ndetse n'ibindi binyobwa bidasembuye, kuko ibisembuye byo Rugaju Rigani ntabwo ajya akorana nabyo, ntabwo anywa ibinyobwa bisembuye, ndetse akaba ari umwe mu basitari ba hano mu Rwanda ushobora kuba utaruzi ko batajya banywa inzoga. Ngayo nguko liste y'abasitari 13 ushobora kuba utaruzi ko
batajya bafata ku binyobwa bisembuye hano muri showbiz yo mu Rwanda. Ese mu by'ukuri ninde ugutunguye, ninde wumvaga atari buze kuri uru rutonde? Ese mu by'ukuri hari undi wabuzi ariko akaba ataje kuri uru rutonde? Twandikire muri comment uduhereze igitekerezo cyawe ku byo twagarukaho ubutaha, ariko nanone uduhereze igitekerezo cyawe ku byo wumva twagarutseho uyu munsi. Munyemere mbashimire, naho ubundi njyewe nitwa Gladiator.